Ngeze aha yamoni ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Nyamagana mu mudugudu wa Bwangacumu. Uyu mugabo usanzwe ngatunzwe no gukora imirimo irimo guhingira abandi ndetse n'indi aho akora amafaranga yo gutungisha umuryango we. Mu muryango ugizwe n'umugore n'abana batatu avuga ko ngafite ikibazo cy'abana babiri bafite uburwayi bukomeye kandi bamaranye igihe. Munezero Yves n'umwana ufite imyaka itanu naho Mukunzi Yannick akagira imyaka ibiri. Uko se ubabyara bisobanure BTN TV ngaba abana kuva bavuka ngo bafite ikibazo cy'uko batagaragaza igitsina cyabo aho utabasha kumenya nimba ari abakobwa cyangwa se ari abahungu nubwo bwose bo babafata nk'abahungu. Iki kibazo mfite fite abana babiri ba bagaragaza ko ari abahungu mbari kuko njye mbita abaho ariko mu bigaragaza ko ari abahungu bijyanye n'igitsina nta na kimwe bagaragaza. Ni ukuvuga ngo bo uko bimeze aha kabaye mbega mu kugaragaza igitsina habaye nk'aho ari igitsina cya gikobwa ariko hagati hagafungutse umwanya wa gikobwa haryamye mu gatsina ka gihungu ara hagaragaza cyangwa igikorwa n'igifunguye karyamye mu gafatamo ara cyaka gihungu ntigafunguye ari ni cyagikorwa ntigifunguye ubwo munsi ubwo hagana munsi aho yakitumiye harimo kandi kenge gato akangana nakurushinge niko agerageza kunyariramo. Akomeza avuga ko ngo nyuma y'aho aba bana bavukanye iki kibazo yagerageje kubavuza baza guhabwa transferi bajyana mu bitaro bya Kanombe nibabasha kuvurizwa boherezwa Faisal ariko ntibabona ubushobozi bwo kubavurizayo ahitamo kubasubiza mu rugo ahebera urwaje ngira ngo nabyaye umwana wenda w'ikinyabibiri wa kabiri n'abavutse avukana icyo kibazo ku buryo urubanza rwabayorerera kwa muganga bambaza ngo ese uwa mbere wundi namwise nshingiye kuki ndangije ndababwira nti ngewe ntago mwandenganya kuko umwana yavukiye amumbwira ko yabyaye umuhungu namwise ngendeye ku cyo mwambwiye. Muganga arambwira ati uyu rero ntago twakwemerera kumwita izina icyangombwa ni uko ugomba kujyana uyu mwana ukamujyana i Kanombe bakabanza bakamenya icyo ari cyo. Bahise bampa transferi yihuse nta na ambulance bampaye bampaye transferi kuko bari bansezereye mu bitaro nditegera maze kubagezayo uyu mukuru ibizamini byaranze i Kanombe bambwira ko bizagaragara rwa Faisal ambwira ko rwa Faisal mituweli dakorayo ubushobozi bwanjye nubwo nakoreraga kuri mituweli nta bushobozi bundi nabona bungeza rwa Faisal ndavuga ntireka ntaho ubwo ngubwo Imana izabikora ikindi kintu. Ngeze aha yamoni ndetse n'umugore bavuga ko ngo kuba bafite iki kibazo bibabangamira dore ko ngo rimwe na rimwe babwirwa amagambo mabi na bamwe mu baturanyi babo bavuga ko ngo baramutse babonye abagira neza bakabafasha kuvuza ababana byabafasha cyane dore ko ngo ubuzima babayemo bugoranye cyane si ibyo gusa kuko kandi ngo basa n'inzego z'ubuyobozi kubagoboka ntabwo babimbwira ahubwo babimbwira ngo nimugende mujye mutubwira abana kuko ntabwo mwebwe mumeze nk'abana bacu nyine turabyakira none se ko nakunda umuntu yabigenza babyumva ntabwo byabura ko gutera agahinda kuko iyo bitantera agahinda mba narageze kugira ko nshaka ubundi buzima wenda nkagira ukundi mbagenza ariko nasanze kubivuga ni nayo mpamvu ntagerageje kubivuga cyane imyaka y'imyinshi igashira kuko nagerageje kubivuga uwo mbibwiye nkabona aranyumvira ubusa cyangwa se bakanganira baranenga bakanganira ugasanga ni ibintu bageze mbega nk'ikiganiro aho nyuze abana banyu akababwira ngo ni ngo mwebwe ntago muri abahungu rero gena n'abatoje ko bazaza baza nibashaka kwihagarika nabwiye ko bazi muhira ntashobora kwihagarika ku gasozi. Bavuga ko kandi ngo baramutse babonye icumbi byabafasha kuko ngo baba mu kazu gato k'ubukode babanamo n'abana babo ndetse n'amatungo ibishyira ubuzima bwabo mu kaga. Yatudufashije tukabona naho tudufasha no kutuvuriza abana ukuri bawe bakoze abaneza amatwi icyo mbasaba n'abandi Imana nibafasha ugize uko yashobora mu bushobozi bwa agize ku Imana yamuhaye yamfasha akagira icyo amfasha nyabura nkagera kwa muganga nubwo ndi mu icumbi naryo nsaba ubukode ariko yeye nicyo numva ngiye nimirije imbere yanjye nubwo nafata abana nkabajyana nkabavuza nkababona ari bazima aga telefoni ko gukorera kari muri mobile money harabitse hagize uwugira icyo ashobora gufashaho cyangwa se kugira icyo ambaza kindi kirenze kuri iki ni MTN yanjye ni 0 7 8 7 7 32 02 03 nizo nimero zanjye wagira icyo ashaka kumbaza ngo nkimusobanurire izo nizo nomero nkoreraho. Umuyobozi w'umudugudu wa Bwangacumu batuyemo yabwiye BTN TV ko uyu muryango wagakwiye kugobokwa maze aba bana babo bakabona uko bahabwa ubuvuzi. Nagusaba cyangwa se watugereza no ku bandi ubuyobozi bubakuriye urabona ko mu bushobozi no muturage afite ni muke cyane urabona ko aracumbitse leta yadufashe kugira ngo babavuze ko mituweli ashobora kuba ayifite ariko mwadukora ubuvugizi wenda mukabavuriza
tukabavuza. Ku murongo wa telefone BTN TV gana n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango ngirishinzwe imibereho myiza mu Kangenzi Alphonsine. Yatubwiye ko ngo nk'akarere batari babashije kumenyera makuru y'uyu mubyeyi ku gihe. Ko ntabwo twari tubizi ariko ibibazo byihariye iyo umuntu abigize yegera ubuyobozi bw'inzego z'ibanze tukabasha kumufasha rero ubwo tubimenye turamufasha nta kibazo. Tutanagira ngo mbwireho n'abandi uwagira ikibazo cyihariye yegera ubuyobozi, ubuyobozi bukamwereka umurongo anyuramo kugira ngo abashe gufasha. Yenda ndaza kureba ku rutonde ku batagira amacumbi. Dufite urutonde rw'abaturage badafite amacumbi. Rero buri mwaka tuba dufite muri gahunda y'akarere ndetse na gahunda y'imihigo ko abo bantu bubakirwa. N'ubu hari abo turiho tubakirwa. Ubwo rero ndaza kureba niba ari ku rutonde rw'abazubakirwa kandi niba ataranarugeraho yarujyaho. Hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abantu bafite uburwayi budasanzwe basaba ubufasha, ariko si ibisanzwe kumva abana babiri bavukana bafite ikibazo kimwe kandi cyihariye. Dore ko iki kibazo bafite cyo kutagaragaza igitsina cyabo bisanzwe bifatwa nko kuba ikinyabibiri kidakunze kugaragara. Iyi ni BTN TV, Ngendima Ore Samson, mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo. Nyuma yaho tariki 24 Gashyantare 2021 umuryango w'Abisilamu mu Rwanda usohoreye itangazo rikubiyemo amabwiriza akubiyemo ibiciro bijyanye n'amafaranga azajya yishyurwa serivisi y'abashaka gusezerana. Bamwe mu Bisilamu bagane na BTN TV batangaje yuko ibi bidakwiriye, ibyo bavuga yuko bimeze nk'ubucuruzi uyu muryango uri gukora, ngo kuko batiyumvisha ukuntu amafaranga yavuye ku 30,000 akagera ku 200,000, nyamara ngo turi no mu bihe bya COVID-19. Bakavuga ko bidakwiriye ko ikiguzi cyo gusezerana kiruta inkwano isanzwe itanga, bagasaba yuko ibi bikwiriye guhinduka. Nitwa Ndahimana Ahmed, nkaba nduye Sheikh, nkaba ndumuvugabutumwa. Ari amafaranga n'umurengera cyane cyane yo kubyongereho. Kuba abantu bavuye mu bibazo bakiri mu bibazo bya COVID, hari ibibazo by'ubukene bakongera nka kiriya kintu, ahubwo bakwiriye kuvuga bati reka twebwe tugabanyirize ari amafaranga tuyavaneho. Kubera ko abantu badafite ubushobozi tubakorera ku buntu, ariko babikoze ikinyuranyo rwose. Ndabwira nk'abayisilamu ko ikintu cyitwa gushyingiranwa bifata nk'iswala nko gusenga. Niba ngiye ngiye gusenga rero nsaba uruhushya, ngiye njya gusari nkakora amasengesho yanjye. Rero ikintu cyitwa indoba cyangwa se gushyingiranwa muri Islamu ni ikintu intumwa y'Imana yorohereje, ndetse agize avuga ati nikahu sunnati man raghiba anha falaysa minna, ati gushyingiranwa n'umugenzi wanjye uzawereka ntazaba ari hamwe natwe. Rero biriya bakoze wenda ku bwanjye mbona ko ntawe bihuriye n'indoba, kubera ko mu nkingi z'indoba, mu nkingi zo gushyingiranwa biriya nta birimo. Rero ntabwo yumva abayisilamu masalan indoba ibereye he hano musigiti? Dore ko tungane twese tuba turi iki se tubarashenge twese. Icyo twifuza ni uko wenda dufite abayobozi kandi baturebera. Ngiye ndifuza ko babisubiramo, wenda akareba ko babikosora, bakareba situasiyo abantu babayemo, ukareba ibirebana n'ubutunzi abantu bafite. Niba babona ko amafaranga abantu yiyongereye sinzibizi, bakavuga bati ibi bintu tubihindure, ndetse tworohereza abayisilamu turebe ko byasubira nka mbere. Binabaye byiza kubera ko banatanga poromosiyo, kubera ko bizatuma abantu bishora mu busambanyi. Bavuga bati ngiye kurongora ntabwo nzabishobora. Ni ikihe nakora ngiye kugira ngo norohereze aba baturage basanzwe tubarinde ubusambanyi? Isilamu ibuza ikintu cy'icyaha ikaduha n'ingurane yacyo. Rero niba Imana itubuza gusambana, irabwira abasore ati nimurongore mushyingiranwe. Rero gushyira amafaranga aruta inkwano umuntu atanga rwose ni ibintu bisekeje. Mufti wungirije w'u Rwanda Nshimiyimana Swale avugana na BTN TV ku murongo wa telefone, yatangaje ko 30,000 ariyo mafaranga asanzwe yishyurwa iyi serivisi ku bakeneye gusezerana mu musigiti, gusa ngo 200,000 byashyiriweho abakeneye gusezeranira hanze y'umusigiti. Ngo dore ko hari ababa bafite ubushobozi bushobora kuba bwakwigondera ayo mafaranga, ahakana ko ari ubucuruzi nk'uko bamwe babivuga. Rero ubusanzwe gusezerana imbere y'idini iwacu, ikiguzi cyatangwaga n'ubundi nari amafaranga 30,000 nk'uko wabibonye. Ku muntu ubyifuza wiyandikishije akaza kubikorera ku musigiti, niyo mafaranga asanzwe yishyurwa. Ku byerekeranye n'amafaranga 200,000 ari nayo mbona abantu bagizeho ikibazo cyane. Ubusanzwe inyigisho z'idini zidushishikariza yuko niba tugiye gukora umuhango wo gusezeranya, ubundi twakagombye kuwukorera ku musigiti.
birashoboka yuko haramutse hari impamvu zihariye umuntu ashobora gusaba yuko uwo muhango wakorerwa ahandi hantu hatari ku musigiti. Ibyo bintu rero ubusanzwe ababikora n'ubundi ni abantu baba basanzwe bifite bafite ubushobozi buhagije bwo kuba bakorganiza ikintu nk'icyo ngicyo. Biri mu mpamvu zatumye dushyiraho kiriya giciro kubera ko n'ubundi ababikora ni abasanzwe bifite bafite n'ubwo bushobozi bwo kuba bakora ibyo bintu. Ntabwo rero ari business nk'uko abantu babyumva. Benshi mu bisilamu batangaza ko batiyumvisha uburyo iyi serivisi yashyiriweho ikiguzi, ngo mu gihe intumwa y'Imana Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha yatangaje yuko uyu ari umuhango wo kubahwa ndetse udakwiriye kuba washyirwaho ikiguzi icyo ari cyo cyose, bityo ukwiriye koroshywa mu buryo bushoboka. Ibarushimwe bewe Kikeve Christian, BTN TV, i Kigali. Ngeza haya moni ni umuturage utuye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango mu kagari ka Nyamagana mu mudugudu wa Bwangacumu. Uyu mugabo usanzwe ngatunzwe no gukora imirimo irimo guhingira abandi ndetse n'indi ahakora amafaranga yo gutungisha umuryango we. Mu muryango ugizwe n'umugore n'abana batatu, avuga ko ngafite ikibazo cy'abana babiri bafite uburwayi bukomeye kandi bamaranye igihe. Munezero Yves n'umwana ufite imyaka 5 naho Mukunzi Yannick akagira imyaka 2. Uko se ubabyara bisobanure BTN TV ngaba abana kuva bavuka ngo bafite ikibazo cy'uko batagaragaza igitsina cyabo, aho utabasha kumenya nimba ari abakobwa cyangwa se ari abahungu nubwo bwose bo babafata nk'abahungu. Iki kibazo mfite abana babiri bagaragaza ko ari abahungu mbari kuko njye mbita abahungu, ariko mu bigaragaza ko ari abahungu bijyanye n'igitsina nta na kimwe bagaragaza. Ni ukuvuga ngo bo uko bimeze aha kabaye mbega mu kugaragaza igitsina habaye nk'aho ari igitsina cya gikobwa, ariko hagati hagafungutse umwanya wa gikobwa haryamamo agatsina ka gihungu. Ara hagaragaza cyaje kuba n'igifunguye karyamye mugafatamo. Ara cyaha ka gihungu ntigafunguye ari ni cyaje kuba n'igifunguye. Ubwo munsi ubwo hagana munsi aho yakitumiye. Harimo kandi kenge gato akangana nakurushinge. Niko agerageza kunyariramo. Akomeza avuga ko ngo nyuma y'aho aba bana bavukanye iki kibazo yagerageje kubavuza, baza guhabwa transferi bajyana mu bitaro bya Kanombe, nibabasha kuvurizwa boherezwa Faisali, ariko ntibabona ubushobozi bwo kubavurizayo, ahitamo kubasubiza mu rugo ahebera urwaje. Ngira ngo nabyaye umwana wenda ikinyabibiri, uwa kabiri n'abavutse avukana icyo kibazo, ku buryo urubanza rwabayororera kwa muganga bambaza ngo ese uwambe wundi namwise nshingiye kuki. Ndangije ndababwira nti ngewe ntago mwandenganya kuko umwana yavukiye amumbwira ko yabyaye umuhungu, namwise ngendeye ku cyo mwambwiye. Muganga arambwira ati uyu rero ntago twakwemerera kumwita izina, icyangombwa ni uko ugomba kujyana uyu mwana ukamujyana i Kanombe bakabanza bakamenya icyo ari cyo. Bahise bampa transferi yihuse, nta na ambulance bampaye, bampaye transferi kuko bari bansezereye mu bitaro nditegera. Maze kubagezayo uyu mukuru ibizamini byaranze i Kanombe, bambwira ko bizagaragara rwa Faisali, ambwira ko rwa Faisali mituweli dakorayo. Ubushobozi bwanjye nubwo nakoreraga kuri mituweli nta bushobozi bundi nabona bungeza rwa Faisi, ndavuga ntireka ntaho ubwo ngubwo Imana izabikora ikindi kintu. Ngeza haya moni ndetse n'umugore bavuga ko ngo kuba bafite iki kibazo bibabangamira, dore ko ngo rimwe na rimwe babwirwa amagambo mabi na bamwe mu baturanyi babo, bavuga ko ngo baramutse babonye abagira neza bakabafasha kuvuza babana byabafasha cyane, dore ko ngo ubuzima babayemo bugoranye cyane. Si ibyo gusa kuko kandi ngo basa n'inzego z'ubuzima kubagoboka. Ntabwo icumu ryo ryabo ntabwo babimbwira, ahubwo babibwira ngo nimugende mujye mutubwirana abana kuko ntabwo mwebwe mumeze nk'abana bacu, none turabyakira none se ko ntakundi umuntu yabigenza. Babyumva ntabwo byabura ko gutera agahinda, kuko iyo bitantera agahinda mba naragerageje kugira ko nshaka ubundi buzima wenda nkagira ukundi mbagenza, ariko nasanze kubivuga. Ni nayo mpamvu ntagerageje kubivuga cyane imyaka myinshi igashira, kuko nagerageje kubivuga bombi bwe nkabona aranyumvira ubusa cyangwa se bakanganira baranenga bakanganira, ugasanga ni ibintu bageze mbega nk'ikiganiro aho nyuze abana banyu akababwira ngo ni ngo mwebwe ntago muri abahungu. Rero gena n'abatoje ko bazaza baza nibashaka kwihagarika, nababwiye ko bazi muhira ntashobora kwihagarika ku gasozi. Bavuga ko kandi ngo baramutse babonye icumbi byabafasha kuko ngo baba mu kazu gato k'ubukode babanamo n'abana babo ndetse n'amatungo, ibishyira ubuzima bwabo mu kaga. Yatudufashije tukabona naho tudufasha no kutuvuriza abana kuri bawe bakoze abaneza amatwi icyo mbasaba n'abandi
Imana nibafasha ugize uko yashobora mu bushobozi bwa agize ku Imana yamuhaye yamfasha akagira icyo mfasha nyabura nkagira kwa muganga nubwo ndi mu icumbi naryo nsaba ubukode ariko ye nicyo numva ngiye nimirije imbere yanjye nubwo nafata abana nkabajyana nkabavuza nkababona ari bazima aga telefone ko gukoreraho kari muri mobile money harabitse hagize ugira icyo ashobora gufashaho cyangwa se kugira icyo ambaza kindi kirenze kuri iki ni MTN yanjye ni 078 7732 nizo nimero zanjye wagira icyo ashaka kumbaza ngo nkimusobanurire izo nizo nimero nkorera umuyobozi w'umudugudu wa Bwangacumu batuyemo yabwiye BTN TV ko uyu muryango wagakwiye kugobokwa maze aba bana babo bakabona uko bahabwa ubuvuzi na gusaba cyangwa se batugereza no kubandi ubuyobozi bubakuriye urabona ko mu bushobozi no mutaje afite ni buke cyane urabona ko aracumbitse leta yadufashe kugira ngo babavuze ko mitiweli ashobora kuba ayifite ariko mwadukora ubuvugizi wenda mukabavuza tukabavuza ku murongo wa telefoni BTN TV igana n'umuyobozi w'akarere ka Ruhango wungirije ushinzwe imibereho myiza Mukangenzi Alphonsine yatubwiye ko ngo nk'akarere batari babashije kumenyera amakuru y'uyu mubyeyi ku gihe ko ntabwo twari tubizi ariko ibibazo byihariye iyo umuntu abigize yegera ubuyobozi bw'inzego z'ibanze tukabasha kumufasha rero ubwo tubimenye turamufasha nta kibazo tutanagira ngo mbwirireho n'abandi uwagira ikibazo cyihariye yegera ubuyobozi ubuyobozi bukamwereka umurongo anyuramo kugira ngo abashe gufasha yenda ndaza kureba ku rutonde ku batagira amacumbi dufite urutonde rw'abaturage badafite amacumbi rero buri mwaka tuba dufite muri gahunda y'akarere ndetse na gahunda y'imihigo ko abo bantu bubakirwa n'ubu hari abo turiho tubakirwa ubwo rero ndaza kureba niba ari ku rutonde rw'abazubakirwa kandi niba atarandarugeraho yarujyaho nawe akazabona icumbi hirya no hino mu gihugu hakunze kumvikana abantu bafite uburwayi budasanzwe basaba ubufasha ariko si ibisanzwe kumva abana babiri bavukana bafite ikibazo kimwe kandi cyihariye dore ko iki kibazo bafite cyo kutagaragaza igitsina cyabo bisanzwe bifatwa nko kuba ikinyabibiri kidakunze kugaragara ni BTN TV Ngendi Mawr Samson mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.